Yasa na yasango mwatwemerera ngiyirakeze mwamimembura Ah sinza ariko mwayimenye gute ndangamuza motoza cyane ndimo ndipfuza kuzisohora ama video kandi nzabikora mu kiringo kitari cyakurere cyane tangiye tubasuza mwese mudukurikiye muri mu mpande zitandukanye zisi tubazaniye hano umutumirwa kandi muramubona n'umusore ukeye cyane sinzi niba ari umusore gusa arasa nk'umusore biragaragara ko atarashaka kuko na icyo bita impeta naye afite ku rutoki reka dutangire tumuhikaze turakwakiriye muri ka hano muri studio z'Umukristo TV murakoze cyane None ndagira ngo mutangire mwibwira abadukurikiye inshuti zacu mutangire mubabwira amazina yanyu ego izina ryanjye nitwa ntirandekura Eruve ntirandekura Eruve ego ni izina ryiza cyane imana nirakurekura iracyaguhagaze cyane roba ni byiza cyane turishimye cyane rero turabatembereye kandi tubatunguye ndetse nitwari tunaziranye usibye ko twamenye ko hano ari mwene data ndagira ngo nkubaze ese urakijijwe uri umukristo cyangwa umukristo umukristo yego mu itorero rihe ishengero ya anglikane anglikane hari umuririmbyi waririmbye aravuga ati buri wese mu itorero rye abwejejwe muri ryo ego urumva rero ubundi n'ujye unabihamya ko ari umukristo ujye ubihamya ubihagaze cyane cyane kuko iyo ubihamije satani nawe aragutinya ego tubasanze hano mu kazi kanyu ka minsi yose muba murimo ndabona ibintu bitandukanye gusa ndabona mucuruza cyangwa mnadoda ndagira ngo mutubwire muri make ego akazi kacu ka buri munsi nakugucuruza so turi abacuruza muri abacuruzi ego mukanadoda cyangwa aya turi abacuruzi gusa turadandaza gusa ingibi nibyo dusanzwe ducuruza nyine ego ni byiza cyane rero nuko twabibabajije ariko twabibabwiye muri abasore uruwe cyangwa umusore cyangwa ego n'umusore ntabwo nashaka ntabwo urashaka no kuvuga umukobwa ufite gahunda nyine bari abadepoza cyangwa arahari ntabwo araboneka ntabwo araboneka tugereye cyane cyane mu cyatuzanye twumvishe ko muri abahanzi ndetse muhanga indirimbo za gospel cyangwa indirimbo zihimbaza imana yego tubyumvishe rero twumva tugize amatsiko cyane kugira ngo tuganire mwagize neza cyane kwiyumvira gushika ngo mwibonere natwe aho turi ariko nuko nyine mutaduteguje mwadutunguye cyane cyane turatungura abantu b'itangazamakuru dukunda gutungura cyane ok none ndagira ngo utubwire muri make ya urugendo rwawe bwo kugira ngo ugere kuri ibi bikorwa ese wavukiye muri Zambia cyangwa turagira ngo utubwire nyine ok amavuka yanje navukiye muri mu ntara ya Makamba Makamba mu gihugu cy'Uburundi ni byiza cyane hagati aho ngaho abarundi mwese mudukurikira turabasuhuje cyane tubahaye ni yambu ni muraho ni mwaramutse uko babiri kose abajumbitse nabo baramenya ko ari ntasho yabo ego umuririmbyi umuhanzi bamwe njye bavuga ngo ni abahanzi ku giti cyabo abandi ngo ni abaririmbyi uko babisanzwe ariko uko biri kose byose cyambere nuko biba bihimbaza imana cyane nicyo cy'ingenzi bikayikora ku mutima kuko nk'uko izina ryari rivuga ati ntirandekura abimana itararekura bose turabasuhujije cyane cyane biratunejeje cyane murakoze bw'iryo zina turagira ngo tubwire twamenye amakuru neza abanyamakuru buriya tuba dushakisha amakuru cyane twamenye yuko muri abahanzi nyine hari n'indirimbo mwasohoye iki ese koko nibyo haba hari indirimbo mufite ndagira ngo mutubwire muri make
Ah, sinzi ariko mwabimenye gute ndangamuza moto waza cyane. Okay, nkuko nyine bisanzwe nyene ndafite aho ndirimbo zigera kuri zitatu n'izindi zibiri zirashora gusohoka. Zimbazimana. Zimbazimana. Okay, muri zo zasotse hari ndirimbo twumvishije nyine. Twumvishije iyo ndirimbo ndagira ngo yivugeho. Mbese indirimbo wenda no kuzasohorera amashusho ni indirimbo zishika kuri zitatu zose nkaba nipfuza ko zasohorerwa ama video ndimo nipfuza kuzisohora ama video kandi nzabikora mu kiringo kitari cyakurere cyane kiringo cyapfu turagyanga iyo ndirimbo rero tuyivugeho utubwire iyo ndirimbo ndagyango ba mbere na mbere ubanze uturirimbireho waririmba hagatero waririmba karofure mbese kugira ngo tuyivugeho n'abantu bayumvishije ariko ko mwaje nyene mutanteguje ntibaze ko bitabitabye bagongwa nyene ibyo kuragerageza nko okay reka ndabigerageze ariko munaza kunyihanganiraho gose ibyaza kuza bitameze neza kuko namuraza ko kumutanteguje ego Yasaha na yasango watwemerera ngirageze mwami mpembura Yasaha na yasango watwemerera ngirageze mwami mpembura ndirimbo niyo niko nayise mwami mpembura ego ni nziza cyane murakoze cyane abantu bose bayitege nisoka ni ndirimbo nziza cyane kandi yubaka murakoze cyane ndumva iyo ndirimbo nuyisohora izubaka imitima y'abantu murakoze cyane nda gusa ni nziza cyane umva rero twari tubagoye nyine turavuga reka tuganire kandi murakoze kutwemerera ko tuganira ego reka tubareke kugira ngo mukomeze akazi kanyu mukomeze mudandaze abakiriya okay kugira ngo badasubire inyuma ego gusa ndagira ngo ugire icyo ubwira inshuti zawe akantu gato wababwira nka message gusa kuko urubyiruko rw'ubu rwibereye mu nzoga n'itabi ibyo nibyo bintu be bashyize imbere cyane ibintu byo gukora mbese ni ibintu ubona bitabaraje ishinga bitagize na cyane cyane n'icyo wabwira abo bantu b'urubyiruko cyangwa urungano abo mwakuranye muri iyo ntara watubwiye ego canabwira nyene urunganwe kwanje cyanke wowe se yumva ko byo mukora ku mutima nuko ivyise turiko turacamwo byose turi mu rugendo hanyuma ibyo ducamwo byinshi bitunezereza biba bike urigi kuraba nibyo abantu twa turiko turakora rero nka buco nabwira abantu nuko ibyo ducamwo byose yaba byiza byaba bibi twahabwa kuvyakira no gutahura ico riko no gutahura ibyo turiko turacamwo ibyo ari byo kugira ngo dushobore kuzoshika aho witeka duteguriye tungira dusaba imana muri bijya ducamwo tumwe dusaba imana ko yobananya kuduhembura kugira ngo dushobore gushika mu rugendo rwacu neza kuko iyo umuntu anyotewe canke afite ikibazo atoza kurondera ikimuhembura niyo mpamvu rero ikiduhembura muri no nzira ari Yesu wenyine uko yavuze ngo nije ukuri n'ubugingo ego amen bona uzajya kwa data atamujyanye ego niwe nzira n'ukuri n'ubugingo n'ukuri rero mwakoze cyane kutwemerera mukaduha uyu mwanya wanyu ego ariko nimwagaruka ngene muze mute teguze natwe kugira ngo tubyitegure tuzagirana ikiganiro kirambuye utubwire urugendo rwawe ego n'ukuntu watangiye guhanga ese nicyo wiyumvire kugira ngo ube watangira guhanga indirimbo mimbazamana ego mwakoze cyane namwe namwagize neza kwa mwigoye mukashika ngaha ariko mwagumugishana ego namwe muzo namwe muzimugenda amahoro hanyuma kindi kirimo nimwa nimwagaruka
muze mutubarire kugira ngo natwe tubitegurire. Okay, nabyumvishije rero twari twakiriye umuhanzi, twe twakiriye umusore muto ya rwose ukeye. Nakomeje kubwira ko asa na Theo Bosebabireba wo mu gihugu cy'u Rwanda, umuhanzi w'icyamamare. Mwakoze rero, Imana nikomeze ba umugisha, kandi nimukibagirwe gukora subscribe cyangwa se sabone abumva igifaransa, ndetse na like na comment bikwiriye kugira ngo tumenye icyo twakora ubutaha cyangwa ikintu kitagenze neza. Muheza agirwe.